Aba nibo abafundi warunzaniye? Ni twebwe rwose, ni twebwe rwose. Nizere ko ari amatafari baje kubumba, warabasobanuriye? Oya, twarabyumvishe rwose. Twarabyumvise. Siporo reka nikomereze. Ako bosi, ako bosi, ntabwo ndari pana, nari ndi kubaza abandi bagabo. Nkunda kurya burya, ndafungura. Ibiryo birahari, mugabo. Ako nari ndari pana. Reka- Wowe reka reba nigende. kino gifu. Noneho ubwo tuzaguhamagara, nimero yawe yitubwiye ejo kare kare. Kare kare. Umva, uyu mugabo nari muzi, uyu ni umusirikare, bya bindi byanyu byo kubaha sima ngo mukayirya ngo iki, uyu yakwica. Buriya mva mubwire, uriya ahantu hose baramutinya, uriya ni umudugudu dutuyemo. Dore ngo avuye Darifuraka. Ntabwo yaguhereza urara kwicara. Rutinduka, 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 uzi ko wa mugabo Uretse mbaze, umva, mwe mugiye. Mugabo, urupapuro rw'ubukode narumubonanye. Inde uravuga? Misago n'ubuko ntisi urupapuro rw'ureka ngo buriya yabaruvanye ko naruhisha kuri ahantu kure. Urupapuro narumubonanye. Dore ko nari naruhisha ahantu mu bijumba twamaze, yasubiye yose yabimenye. Hari umwana wari umutoraguriye. Ngaho ngaho nese, reka nkubwire rero, uremera guhomba umurima wawe? Reka ahubwo nangire mu murima wanjye. Reka nkubwire rero, wowe kubera ko muri inshuti, njye twarashwanye urabizi, namuciye amafaranga rero narayintekeye 10,000. Noneho wowe ugende umugurire akayoga n'amafaranga ushaka ndayaguha, umusindishe. Urwo rupapuro saba ujyana mu mufuka ni ikosa, sibyo? Wowe ugende urumwibe uruzanire. Umva, nzaguha 5,000, nzaguha 5,000. Tuzi ko tuzi se ko ntacyo Turakorana, dukorana buri gihe abafundi cyose. tubabizi. Abafundi tubizi. None abafundi ni abafundi. Akira, ndamuzi, ni akagabo buriya. Rufunzo agiye kugenda arunzanire, noneho ndanarurya ahubwo hasi yari ibyo yihaye. Umuntu w'umugabo Mateyo, ariko se buriya Mateyo, uzi ko abagabo nka bariya bavuyeho koko? Niba ari abagabo ukina nk'ibintu by'ubwana. W'umugabo ihene 15,000 koko. Buriya ndi kamanze mbabwire, Mateo buriya nari naramurebye kera, niyo tugiye no muri kabari agura icupa rimwe gusa, ubundi akajya adipendingira ku y'abandi gusa. Asigaye ameze ko buriya Matayo, umuntu ihene itavuyemo n'ibiro 7 agatumiza akagari kose, ni nka Rutinduka. Rutinduka. Ni Rutinduka ku gahuru. Rutinduka ni umuntu mwiza, nta n'ikintu namushinja Rutinduka. 17 niyo yari abijyanye. Ariko Yabaye utananye. Oya, umva, Rutinduka ni umuntu mwiza. Kayumba utananye. Ahubwo umva, reka nkubwire, wihaye kuvuga Rutinduka nabi nakwereka. Ubundi wowe wihaye kuvuga nabi Rutinduka, muvandimwe, uramenye utazavuga nabi Rutinduka. Ntukagende n'abantu n'abagore, niba ufite, ntukagende n'abantu n'abagore, ntabwo nkamwe maboko abantu nkamwe. Buriya aho Rutinduka bari n'abahari amugenda ku ikabutura wagira ngo ni umukozi we. Ariko uzi ko Rutinduka yantumye rwa rupapuro rwawe ngo nzarukwibe ndumujyanire? Uravugisha ukuri? Biri seriye. Hariya mugabo nshaka iki? Ahubwo njyewe tubigambane, uzame urupapuro rwawe ujye kurufotoza, mujyanire originale, tumurindagize, urubanza rusubire bubisi, tumujyane mu Ariko buyobozi. uri umuntu we w'umugabo. Ati buriya Ndagenda ndarufotoza fotokopi zigera mu 10, none mworoje nashaka azakijugunye ko tuba dufite fotokopi. Tuzamujyane mu buyobozi, urubanza Aya ni rutangire. ahubwo kubera iryo jambo ry'ubugabo uvuze n'igitekerezo cyiza, mwemeresha ipantaro tumaze kwambara, tugende, ariko we nawe nagugura. Nawe nagukura. Uragura nawe. Abantu b'Ikigali n'abaturage Bitewe n'urubanza rwakaze muri iyi minsi ishize, byadusabye gutumaho umukuru w'akagari kacu ngo aze akemure uru rubanza. Muramuzi, yitwa Kwitonda, aturuka mu mudugudu wacu. Rero twamuha n'ijambo agakomeza akemura iby'uru rubanza. Muraho abaturage. Nibyo koko, cyaduteranyirije hano murakizi mwese, ni urubanza rw'uyu. w'uyu mugabo. Ni uyu mugabo Misago Njyewe rwose na Rutinduka. Rero ndumva ikibazo cyanyu urupapuro mwararubonye, ahubwo ndumva mwarugaragaza, noneho hakagira umugabo umwe ahaguruka akarudusomera. Oya rwose muyobozi, ngenda rufite abagabo bose baragiye, ndarufite urupapuro original. Rega ko narubitse. Narubitse neza 27. Muyobozi rwose ndavuze Nimutuze mureka gusakuza. Mwakire. None se wa mugabo we, uru rupapuro ko ndi kubona ari fotokopi bimeze bite? Muyobozi rwose ni fotokopi, ahubwo nakoze fotokopi nyinshi, nshobora kujyana original bakaniga naje kugira ngo nze za fotokopi bananyishe, umudamu yakomeza gukurikirana iby'umurima nari narakodesheje. Umuntu umwe rero yahaguruka akaza akadusomera tukumva neza ibyarwo neza, tukigira hamwe. Soma uko biri. Ubundi urwo rupapuro rwavuye he muyobozi? Soma uko biri. Reka ndusome tubashe gukemura ibyo abaturage bapfaga. Ubukode aba bagabo ari bo Rutinduka na Misago. Misago yatanze kashi, Rutinduka yabonye kashi. Noneho abagabo bari bahari harimo Kayifa Yohana, hakabamo Kwitonda, hakabamo Kamarade Anastase, Mabano Anastase. Baravuga aho babyandikiye. Umwanditsi Erigahigi. Ona si fore wikwigwa wigora. Niwe rwose turamuzi. Ndumva rero urupapuro mubyumvise. Ntawe utabyumvise. Iby'urupapuro ndumva mwese mubyumvise. Rero reka duhagurutse umugabo umwe aze avuge iby'uru rubanza twamugiye mbere yo kwanzura nyine ahaguruke. Okay, murakoze bwana muyobozi. Rero ubwo urupapuro rwaribwa ndumva Rutinduka arimo atsindwa, ahubwo ni mu muhame. Uvuze neza akagira inka. Umva rero Rutinduka nakugira inama Ariko ari wowe ari wowe. Nanjye byabaho pe. Umugabo umwe nahaguruke rero, urubanza mwarwumvishe ubu ngubu muri kumwe umugabo uri gutsindwa, ubu nyine tugiye gushyiraho ibihano. Umugabo umwe nahaguruke. Murakoze muyobozi, turumva ko nubwo Rutinduka arimo atsindwa, turumva yafata 17,000 akabisubiza uyu yari yakodesheje, hanyuma n'abagabo nabo wenda akabahereza n'inzoga z'5,000. Muyobozi ntabwo agomba kungaruza 17,000 byonyine gusa, njyewe nabahaye n'ibindi 10,000 bamuguje turi mu rubanza nawe wari uhari, agomba kubishyiraho bikaba 27,000 nkaguramo ihene ifatika. 17,000 gusa, 10,000 by'abagabo ntabwo inzoga ntabwo nabateretse. Njyewe muyobozi niyo yansubiza yanjye 17 gusa, ntacyo ubwo narabateretse. Ariko ayo mafaranga muri kuvuga ngo munciye ko ntari kuyumva neza. Garukano ayasubirire ayo mafaranga baguciye, amafaranga ni make. Ahubwo muyobozi munsubiremo ntabwo ndi kubyumva. Ubwo wari wagiye kunyara ntabwo byatubujije gutanga ibihano. Urubanza rero rwanze yuko uri butange amafaranga 17,000 ukayasubiza uriya mugabo wunganiye muyobozi, arashyiraho 3,000 by'inzoga z'abagabo. Ayo mafaranga rero ayo mafaranga rero abayobozi yose ndumva ngira ngo ari 20,000, kandi igihe aho kigeze ntabwo rwose nayabona, ntabwo nabona muca inkoni zamba rwose mugabo rwose. Uyu mugabo Rutinduka n'ubundi ni njyewe wahingaga muwe, ayo mafaranga ndamutangira anyongera ikindi gisimba. Ubwo niba uyemeye muceceke, muhame ijambo, muhame ijambo. Niba yemeye yatanze Ntacyo nayamereza, ariko n'3000 by'inzoga z'abagabo ni make. Iyo biza kuba 5. Nimba abayobozi badusezereye, twigeze tujye kwinywera urwo rwagwa. Tarufite rwose amabono ntiruri. Amabano Uyu mugabo uyu nguyu ubaye kure ubutani. Umva, igihe twubakiye n'abo nibwo twubatse rwose. Umva, reba ahantu twubatse uburyo hakomeye kanumbera turakomeye mana yanjye, yewe wenda tuzipfika. Rero murantegereje ibintu byambayeho, ubwo muzi ibyo ari byo. Neza ubu mutegereje amafaranga ngo mvuye kuri banki kuzana amafaranga. Nakubiswe n'inkuba. Navuye hano, sinavuye hano umukire amaze kutubwira ko amafaranga yashyizeho gere kuri konti nsanga hariho ubusa. Noneho nabajije n'abagura ikarita, ni iki cya ruvozi nawe ubu utangiye ngo ngwiki ngo ngwiki. Nabaye nyira mbaza n'abara bakoramo, nta mugabo muremure umwe ukora hahandi hirya muri ya nguni. Nicyo cya kigabo, nicyo nawe nta mugabo washyizeho amafaranga kuri iyi konti ngo arakagura konti, ngo ahubwo ngo iyi konti ngo imaze n'imyaka ngo nta n'ikintu kijyaho. Ahubwo nta muntu wabanyuze inyuma akafata. Abakozi bahembwe kare. Abahembwe byarangiye. Baguhembwe yawe mwese mwayavanyeho. Weweho twaragucangacanze duhinduza indi kote yacu kugira ngo badushyireho amafaranga, weho twaragucuritse nyine. Mwese mwazi ngo munyishyure yongereza. Weho nuko byarangiye. Reka nkubwire, umenye yuko hari amadeni turimo, undimo amadeni. Maporoshere rero nawe nishyura. Ibyo ntabwo birashoboka. Uramfatira. Ubwo birarangiye. Ntabwo yanjye wanyambuye. Ndayifite ziri mu rugo. Munyumvire mwa bagabo, ibuka cyagiye turi kumwe, icya mbere wantwariye ihene yanjye wajyanye, ntabwo nzigera na rimwe nkuha amafaranga y'abandi. Gusa ibyo ni ibiki wabagabura? Ahubwo weho amafaranga yawe ndanayafite, nyaguhe mu kanya. Zigama yanjye uyanze. Reka reka, weho nashatse kugira ngo nangaze uburyarya bwawe, nacyagiye misaga urupapuro nanamuhaye fotokopi kugira ngo nangaze uburyarya bwawe. Noneho rwa rupapuro iriya iriya fotokopi batanze mu rubanza, wari wamusigiye fotokopi hanyuma uzana orijinali ndayica kumva urubanza mwaka. Kugira ngo nangaze uburyarya bwawe. Wibuka ko n'inka yanjye cyagiye wayimuguje? Inka ntiri mu rugo. Iri mu rugo, siriya warayimpaye. Ntibabivuze. Wewe ubundi mbonye kugura agacupa twinywera naho icupa ry'iciro umuhemu reka ntange njye nawe navange. Ubwo se njyewe ari njye ntayo naguha. Mungeje gutyo? Ntayo naguha. Nawe koko nakondeke mva mbese niwe wabikoze. Ariko iri cupa ryanze, dore ko ari naryo wenda ntahiye, akagendera ajya kurengurira. Kambe niyicare aha ngaha niretera akazuba se ubundi ko mbona byarenze. Ah, araba bansanga hano. Abagabo ko batazana. Ariko ubundi ibintu mba ndimo. Ubu noneho nari ndi gukorana na ba Kayifa, abo bose bamvuyeho. Umurima barawujyanye. Amafaranga abahungu bose bagize gutya barayatwaye. Baragira ngo nzabibone. Dore gutya ngize gutya umugabo Misago muhuguje umurima biranze birangabe. Nzaba ndoba telefone ndayijyanye, barayifashe barayimusubije. Dukoze kiraka barampuguje. Ntabigire ndi kuko. Barabeshya ariko barabeshya mafurusheri we iriya nka ye muragiriye ahombe na hanyuma noneho na Rufunzo iriya hene yampaye na ririya gare yanije ngo mbe ndi kuyikorera cyane ko noneho biriya babindagije banabimpaye nta nyandiko nta ubwo biriya nabijyanye ndabiheraho muri igishoro ariko none byazangaruka araboneka nabonye n'abarenyaryenge.